Ok. Nshobora kuba natinze ariko ndabonetse. Amakosa yo kwirindwa mu rukundo. Iki nicyo kiganiro mwahisemo nyuma yuko nari natanze topic zitandukanye mbasaba yuko mugenda mutora hanyuma mutora iyo ngiyo. Niyo tugiye kuganiraho uyu munsi. Uyu munsi ni ikiganiro kigiye gukorwa live. Mu gihe gitoya cyane kitagejeje ku isaha ntabwo turi butinde cyane ariko ndakeneye ibitekerezo byanyu kurusha njye ibyo nza kubabwira abamaze kuhagera barimo Pacifique reka mbabwire ngo mbifurije ikaze mu kiganiro cyo muri aka kanya hanyuma nanjye mu gihe nkisuganya kugira ngo ndebe uko nza kubasha gusoma ubutumwa kwa kundi nababwiye ko nyine nzajya ngenda musoma mba ndimo gufata nkoresheje telefone ariko nkasoma ubutumwa nkoresheje nkoresheje nyine computer ha so igihe ndimo kureba uko bimeze siko numva noneho kuvuga uyu munsi ari danger ariko muhumure ntabwo ari corona naripimishije mu minsi ishize nanjye mfite ubwoba bwinshi cyane hanyuma ngize amahirwe nsanga ntabwo ari corona mpita nkomeza nivuza gripe ubu ngubu irimo irasa naho irangira buhoro ya irimo gukira okay ndabona bitunganye reka mbahe ikaze rero abantu barimo Pacifique abantu barimo Nyiraneza Konsole n'abandi mwese mutegereje kugenda muza mu kanya gatoya kugira ngo dukore iki kiganiro cyacu ku bijyanye n'amakosa yo kwirindwa mu rukundo. Ndaza kugaruka ku makosa icumi yo kwirindwa ariko namwe nyine muraze kugenda bumbwira cyane cyane ama experience niyo mba nshaka niba ufite nk'ikosa wakoreye umuntu mugahita mu breaking up nirihe kosa wakoze kugira ngo n'abandi baryumvireho cyangwa se nirihe kanaka yagukoreye ukavuga uti iringiri ryo yararinkoreye numva sinshobora kumubabarira gusa icyo tugomba kwibuka ni kimwe kugira ngo urukundo rurangire ntagaruko buri gihe haba hakozwemo amakosa hari igihe ubireba ukabona ntabwo biri guhura cyangwa ukumva ntago ari byo biduha rutegereje hanyuma ugafata umwanzuro wo kuvuga uti uru rukundo reka rurangire icyo ngicyo nari mvuze kirahita kitangirira no ku ikosa rya mbere ubundi ikosa rya mbere ribaho ni ugutangira urukundo wumva yuko ari urukundo ruzagera kuri mariage cyangwa se ruzaba igihe cyose oya iryo riba ari ikosa rikomeye dore ni ukuvuga ngo iyo winjiye mu rukundo ugomba kwibuka yuko kujya mu rukundo bijyana no guterwa akadobo niko twe twabibonye muri cya kiganiro mu yandi magambo kujya mu rukundo bijyana no kurushobora guhagarara bityo rero iyo ugiye mu rukundo ikosa rya mbere utagomba gukora sorry reka mbanze nongere ngo amazi okay ikosa rya mbere utagomba gukora no kurugumamo kandi ubona rudashinga cyangwa se ibyo warwifuzagamo utari kubibona ukabona ntabwo bimeze neza ariko ukagira ngo hari n'abandi mu rukundo baba bimeze ukarugumamo ariko utanezerewe donc ni ukuvuga ngo icyo gihe ni ikosa uba urimo gukora ikosa rya mbere ni ukumenya ngo urukundo nimba numva rutameze neza ndumaramo igihe kingana iki ukaba warusohokamo biramutse bibaye ngombwa hanyuma ikosa rya kabiri nuko hari igihe ugera mu rukundo ugasanga ni urukundo rubi rurabishye ugasanga uwo murubanyemo arakwabyuzinga ni umuntu ahangaha iyo tuvuze abuse hari igihe duhita dutekereza ngo abakobwa nibo bafite mu rukundo ariko n'umuhungu ashobora kuba abused muri iyihe sense ushobora gukundana n'umukobwa uhora akuminimiza akubwira amagambo atari meza akwereka ko uri umuntu udashoboye akwereka ko uri umuntu wa fake you know abarimo kwica emotionally ariko nanone hari n'igihe umukobwa nawe ashobora gukundana n'umuhungu umeze gutyo nawe umwica mu buryo buri emotional cyangwa se no mu buryo bw'umubiri wari uzi ko hari umuntu utangira gukubitwa akiri mu rukundo ugasanga ukoze n'ikintu runaka umutipe akagukubita urushyi mana ukaguma muri urwo rukundo kandi ibyo bintu ntibibe igihe kimwe bikazongera bigasubira bikongera bigasubira donc ni ukuvuga ngo ugomba kumenya
kuta ugomba kumva yuko utagomba gutorera cyangwa se kwihanganira kuba wa wacishwa bugufi wababazwa wagira gute mu rukundo ibuka ko warugiyemo uri umuntu wowe hanyuma undi muntu arugusangamo kubera yuko akwizera akwemera noneho yigucisha bugufi rero yikugira umuntu wa fake nyuma yuko mujyanye mu rukundo kandi yari yararugusanzemo abyishimiye anawa kwishimiye yumva ari sawa Consolé nawe guhikaze na François Xavier na Gifty na Arsène nanjye mbahaye ikaze dukomeza n'ikiganiro cyacu nagira ngo mbibutse yuko nkeneye swat ushobora kuba n'ikibazo ufite icyo wagize mu rukundo runaka cyangwa se icyo ushaka kubariza umuntu kanaka cyangwa se nanone ushobora kuba ari cyo nawe ushaka kuza kutwongereraho kuri ibi ngibi ndi kuvuga nari ngeze ku cya kabiri ni video tuza gukora nibura mu gihe kitarenze iminota 30 nitutwara iminota neza hanyuma icya gatatu ubundi iyo uri mu rukundo ushaka ko ruzagera kure rushobora kugera kuri ya commitment y'igihe kirekire rushobora kugera kuri mariage cyangwa se mushobora no kurutindamo wakagombye gukora ku buryo uba wowe kwiyoberanya ni ikosa rya gatatu ushobora gukora mu rukundo kwigira umuntu utari wowe urugero uri umuntu ukunda inzoga ariko muri urwa rukundo uwo mukundana azi yuko utanasomaho habe na buriya aho kugira ngo abazi ngo ntusomaho kandi uzikunda uzinywa yamenya yuko iyo muri kumwe uzirinda ukareka kuzinywa ariko akaba abizi yuko uzinywa icyo gihe ububaye wowe ukanamwereka yuko hari ibyo wirinda iyo muri kumwe kugira ngo wenda bitaba bibi ariko still ubwo nkaba nibaza ngo niba iyo muri kumwe wirinda kuzinywa ushobora kuba uzinywa zikagukoresha amakosa runaka niba uzinywa zikagukoresha amakosa runaka ukaba wirinda kuzinywa kuko muri gukundana of course muramutse mubanye wazazinywa vomiye yuko akumenya ubungubu ese wazinyweye bwo babimeze gute so no kuvuga ngo nawe niba ubona mugenzi wawe atari kuba we kubera yuko hari ikintu adashaka yuko akugaragariza cyangwa kwitwararikaho wakagombye kumuha iyo assurance kutamuha assurance cyangwa se kutamwereka yuko kuba we ntacyo bigutwaye nawe ushaka kumumenya nkawe ni ikosa ubukora kubera ko ibyo ngibyo arimo kwitwararikaho nimuramuka urukundo rwanyu rukomeje ukazagira igihe cyo kubana bya bintu nyine uzabibona bizagaragara kandi bizagaragara utagifite aho ubihungira wamaze gusinya mwaragiye mu rukiko murasezerana yego divorce zishobora kubaho ariko kugira ngo ujye mu bintu bizakuzanira divorce byarutwa nuko ubyinjiramo wamaze kubyinjiramo uzi ibyo ari byo rero niba hari icyo kinakubwira ati njye iyo turi kumwe iki ngiki ndakirinda kubera yuko ntamba ntashaka kumbona meze gutya na gutya mubwira ute I'm happy nakwishimira cyane kukubona umeze gutyo niyo side yawe ndashaka kuyibona ndashaka kuyimenya ndagukunda nkawe wese n'ibyawe byose ibyo byose bye ashaka guhishahisha nabyo ukabibona kugira ngo umenye ngo ese ni ibintu nzatorera ni ibintu nzagumana ni umuntu tuzashobora kugumana igihe cyose ibyo ngibyo rero biba ari ibintu by'ingenzi cyane ni ukuvuga ngo wowe iyo utabaye wowe ni ikosa rikomeye ariko na mugenzi wawe yamenye kutaba wowe ntagutera inkunga yo kugira ngo wigaragaze ukuri akumenye neza niba ari ibihe bibi byawe abimenye iyo wababaye biba bimeze gute iyo watonganye biba bimeze gute iyo wishimye biba bimeze gute iyo utangaye you know ibintu byose akaba biza akabimenya akamenya yuko ushobora no kurakara ugafata ikintu ukakimena cyangwa se akamenya yuko iyo urakaye ushobora gufata ibiryo isahani yuzuye igeze nkangaho ukayirya ukayimara cyangwa akamenya ko nyine iyo warakaye utarya ibyo ngibyo byose akabimenya ntabwo rero mu rukundo umuntu agomba kwihishahisha kugira ngo agaragare neza ahubwo uba ugomba kugerageza kuba wowe iyo utabaye wowe rero ni ikosa uba uri gukora mu rukundo Arsène ati turi kumwe bagwire ati shangazi turagukunda urakoze cyane Pascal ati murakoze kuri izo mpanuro Consolé ati ariko se buriya gushyira divorce muri gahunda zawe mu rukundo nabyo ntibyari intandaro y'amakosa akorwa muri rwo Consolé iyo bikiri mu rukundo ntabwo tubyita divorce nyine tubyita gutandukana sometimes nibyo byitwa nyine gutera umuntu akadobo
iyo tukiri mu rukundo biba bivuga ngo urukundo rushobora kuzagera ku musaruro mwiza cyangwa rushobora kuzahagarara. Kuba wateganya ko rushobora guhagarara ntabwo ari bibi. Ntabwo ari bibi ahubwo ni ibikurinda kuba wamara mu rukundo igihe kirekire rudakwiriye cyangwa se kuba wababara igihe waba uruvuye matari wowe biturutseho. Niba mugenzi wawe ari guteye akaduba akakubwira ati turuhagarike. Icyo gihe iyo witeguye ko bashobora guhagarara ntabwo bikurya cyane ariko iyo wari uzi ko urukundo rugomba kugera kuri mari yaje byanze bikunze ni hahandi ujya mu buriri ukarembuke ndagupfa uzarebe iyo ufashe umuntu nkaho ari perfect wenda ku bantu barushinze mushobora kuba mubizi cyangwa se ku bantu mufite abana iyo uwo mwashakanye umufashe nkaho ari perfect hanyuma akagukorera ikosa runaka rikomeye nakwita ko rikomeye utari byiteguye kuko wari uzi ko ari umuntu udashobora gukora ikosa wamufashe nka marayika birakubabaza urababara bimwe biteye ubwoba ariko iyo ubizi yuko umuntu ari umuntu ukabuzi yuko hari iyo posibilite ko nawe ashobora gukora ikigafe runaka icyo gihe iyo bibaye ntabwo bikurya cyane urabyakira kuko uzi ko nawe ari umuntu n'umwana wawe ufite umwana agakora ikosa runaka kandi wari uzi ko ufite umwana witonda udashobora gukora ikosa you know akora ikosa ukumvura apfuye neza neza noneho ukavuga uti birandangiranye narareze sinareze ni amakosa yanjye nk'umubyeyi ni iki bikakurya cyane ariko iyo ubizi yuko abana ari abantu uko bashobora gukora amakosa you know iyo iryo kosa ribaye ntabwo rikubabaza cyane kuko byari kugenda iyo utarabyiteguye ngo wumve yuko nyine nkuko abana b'abandi babyeyi nabo bakosa niko n'uwawe nawe ashobora gukosa ukaba uzi ngo ugomba kumuba hafi no kugerageza kumwereka ngo ndifuza ko wabitwara gutya ariko ntibiguteshe umutwe cyane ngo wumve ko ari ibintu byagusaza niyo mpamvu rero no mu rukundo kuba wateganya yuko hashobora kubaho ko rushobora guhagarara ntabwo ari bibi ntabwo bivuga ngo urakora ibintu biruhagarika ahubwo ushyiramo efforts ushyiramo imbaraga zituma rutazahagarara kubera ko uzi ko guhagarara kwarwo bibaho ariko iyo uzi ko guhagarara bitabaho kumva ko wageze mu rukundo nyine icyo gihe biba bishoboka cyane yuko bishobora kugutera gukora amakosa runaka tugiye kujya ku ikosa rya kane mbere yuko tujya ku ikosa rya kane reka mazongere bumwe ku mazi reka dukomeze tugiye ku ikosa rya kane ikosa rya kane ni uko abantu bari mu rukundo cyane cyane urukundo rumaze gufata indi ntera rwamaze kuryoha umwe muri bo aranatekereza ko ashobora gupropoza undi ko bashobora kubana ikosa rya kane ni ukwanga kuganira ku bintu uvuga yuko bikomeye kuri wowe cyangwa bigukomeretsa ni ikosa rikomeye byuzuzanya na cyane nari maze kuvuga ko wakagombye kuba wowe ko wakagombye gukora ibintu nkawe bityo rero wakagombye no kumubwira n'ibintu byose wumva yuko na bya bindi bigukomeretsa kuko iyo umuntu muri mu rukundo ni ukubera ubuhungiro rero urutugu rwawe rwo kuririraho iyo rero utamuretse ngo umuririre ku rutugu nyine ibyo ngibyo bikuhangayikisha umureke abimenye kiba ari ikibazo gikomeye urugero hari nk'umukobwa umwe twaganiraga mu bihe bishize ari kungisha inama mbwira ati uyu musore ndamukunda cyane ariko wumve ko nta kintu na kimwe nzi donc muzi nkawe nk'umusore uba ahantu wenyine arakora akorera ahantu ntari buvuge ariko ntabwo nzi niba agira barumuna be cyangwa se bashiki be cyangwa bakuru be ntabwo nzi niba agira ababyeyi misije adashaka kuvugaho turabizi yuko koko nibyo muri uru Rwanda abantu bagiye banyura mu mateka atandukanye kandi anakarishye rimwe na rimwe umuntu kukubwira amateka ye bikaba byagorana cyane ariko uburyo wa muntu muri mu rukundo rwakomeye niwe uba ukwiriye noneho kwerura ukabwira bya bintu byawe bigukomeretsa byanaba ngombwa ukongera ukarira cyangwa se ugafata n'umwanya wo kutavuga guceceka cyangwa n'ibindi byose bishobora kukubaho bitewe n'uko reyajisa umuntu rero kumuhisha wowe cyangwa se ukamuhisha cya gikomere ufite ntabwo ari byo bifasha ntabwo ari byo bituma urukundo rutera imbere
ahubwo bituma urukundo rutangira kuzamo urwikekwe ruzamo impungenge kuko mu gihe wenda wowe wanga kubimubwira kuko bigukomeretsa cyangwa se ukeka ko nawe byamukomeretsa akamera nk'uko wenda udashaka ushaka kumurinda umubabaro niko utangira gutuma yibaza ibintu byinshi agatangira kwibaza se koko arankunda by'ukuri kuko kisagahimisha ku kibimeze gutyo ibyo ngibyo rero iyo bimeze gutyo bituma urukundo rushobora kuba rwasenyuka riba rikose rikomeye rero gukora ku buryo umuntu atabasha kwifungurira umuntu avuga yuko akunda kumwifungurira rwose biba ari ikintu cyiza cyane turacyakomeza ubutumwa bwawe ushobora kugenda ubushyira hariya ugira icyo uvuga kuri iki kiganiro cyangwa se nanone uduha nawe ibindi utekereza by'amakosa akorwa mu rukundo twa tugeze ku ikosa rya kane turagaruka ku makosa icumi ubwo ningera ku makosa icumi nta kibazo ndabona muri comment cyangwa se n'izindi nyunganizi of course ikiganiro kiraza kuba kirangiye ikosa rya gatanu hari ukuntu mu rukundo ubundi dukunda kuvuga ngo niba ugiye mu rukundo ugomba kubanza ukikunda kuko iyo utabanje kwikunda ntabwo ubasha gukunda mugenzi wawe neza umukunda nabi rero kubanza kwikunda bituma ukomeza kuba wa muntu yakunze bituma ukomeza kwitwara neza ugakomeza kuba wa muntu yakunze kurusha yuko wahinduka vulnerable ugasanga ntabwo ukitaho cyangwa se ntabwo ukiri wa muntu ushimishije useka uganira ugira ibiparu ukunda gusohoka ahubwo ugasanga wabaye wa muntu wirirwa avuga ngo se na telefone yawe turebe ngo kuki ngumisha password ngo harimo ibiki ngo kuki wahuye n'umukobwa ngo kuki ngo uriya musore bla bla ugasanga wabaye umuntu ahubwo uhoza umuntu ku nkeke mu rukundo ntabwo ibyo ngibyo biba biryoshye ntabwo mu rukundo umuntu ategerejeho kumuhoza ku nkeke ibi rimwe na rimwe biterwa n'uko nyine utikunze udafite urukundo rwawe ku giti cyawe ngo wumve ko umuntu ufite agaciro gakomeye ngo wumve ko n'uyu muntu muri gukundana aramutse aruvuyemo ntacyo byagutwara kuko wazabona undi muntu iyo bigenze gutyo ukumva uri umuntu ufite agaciro gakomeye bituma urukundo rugumamo uri umuntu unezerewe wishimye bigatuma na wa wundi murubanyemo anezerwa ntumuhoze ku nkeke icyo rero kinjyana ku kintu kuri cya kosa rya gatanu nari ngiye kuvuga ikosa rya gatanu ni uko hari igihe wumva nyine ko ugomba kwikunda ukaba kandi umugenzi wawe akakomeza kukureka nawe akakureka ukaba wowe ugakora ibyo ukunda ibyo wishimira ariko ugasanga kuba wowe urabikabirije cyane wibagije yuko ukeneye mugenzi wawe wiyibagije ko ukeneye abandi mu yandi magambo so ni ukuvuga ngo aho ngaho biba bivuga ngo ushatse noneho kwerekana yuko niyo wagira ikintu kikubabaza ntabwo uzakimubwira kubera ko uri umuntu udakeneye abandi uri umuntu wihagije nta muntu wihagije ubaho kuvuga ngo wakwikunda kandi wakora ku buryo mu rukundo uzanamo ibyiza gusa ntabwo bivuga yuko udashobora kugira agahinda ntabwo bivuga yuko udashobora kubabara ntabwo bivuga ko udashobora gukenera umuntu iyo rero ukoze nk'aho wihagije ukerekana ko udakeneye umuntu biba ari ikosa ariko iryo kosa nanone rikaba ikosa iyo werekanye ko wa muntu utamufite wapfa niwe byose kuri wowe nta kintu na kimwe cyabaho ntashobora kujya ahantu mutajyanye ntabwo ushobora gusinzira utamuvugishije ugasanga warapfuye warashize kandi bishobora kubaho ko umuntu ashobora kurara atakuvugishije kubera ko yabaye bizi n'abandi bantu yarabikumenyereje buri gihe muraramuvuganye ariko hari igihe bigira gutya akagira nk'ibintu bimutunguye bimuhugenza cyane ku buryo anabivamo ananiwe cyane yaguye agacuho agahita aryama agasinzira akibagirwa kuba yakuvugisha kuvuga ngo ni gute wanyibagiwe oya bibaho ko ashobora kwibagirwa ariko binabaho ko ashobora no kugutekereza ariko agasanga nta tayimu nta mwanya afite wo kujya kwandikira cyangwa kuguhamagara cyangwa se agasanga mudu arimo ntabwo imuperimeta ntabwo imukundira kuba yakwandikira cyangwa yaguhamagara kuba rero byarara bitabaye ntabwo ari ibintu ntagihe iba yaciye ni ibintu biba bisanzwe rero ni uko bimeze
kumva yuko wowe udakeneye undi muntu ukirinda kumubwira ibyakubabaza cyangwa se by'umukeneyeho no kuba ariko noneho wakumva ko ari we byose cyane kuri wowe ku buryo wowe nta kintu na kimwe ukibasha kuba wakwikorera adahari icyo gihe byombi biba bibaye ibibazo bikomeye cyane. Vincent, mumbabarire mbabaze, iyo uri mu rukundo ugakorerwa ikosa utari witeze kuri uwo mukundanye rukundo turabana umuntu n'umuntu wakagombye kumva mbere na mbere yuko umuntu atari perfect ntabwo ari marayika ashobora gukosa kandi kuba umuntu ashobora gukosa ntabwo ashobora gupredictinga cyangwa se gutekereza mbere y'igihe ngo amakosa ashobora kuzakora naye ndashobora kuzakorera ikosa ngo niringiri ngo niringiri ngo kubera ko ari umuntu nyine umuntu si marayika umuntu ashobora gukosa ariko nta nubwo uzi ngo umuntu azakora irihe kosa niyo mpamvu nyine iyo agukoreye ikosa birumvikana ntabwo uba uryiteze kuko ntabwo kuba witeze ko umuntu atari marayika ko ashobora gukosa ntabwo bivuga ko byanze bikunze ashobora kugukosereza ariko niyo agukoshereje ntabwo bivuga ngo ni ikosa ugomba kuba witeguye ntabwo wamenya ngo yagukosereza iki cyane cyane ko nawe yagiye kugukosereza ntabwo aba yabipanze ni ibintu byiza na gutyo gusa rero iyo umuntu agukoshereje ukumva ni ikosa risa naho rigutunguye wakagombye gufata uwo mwanya wo kubanza kubitekerezaho donc burya ni byiza cyane abanyarwanda bajya bavuga ngo guceceka si ubucucu ni byiza cyane ko iyo umuntu agukoshereje wakagombye kubanza gufata time yo kubidigera kubitekerezaho kurusha guhita umuvugisha ku kanya cyangwa guhita wikubita cyangwa guhita umubwira ngo urukundo rurarangiye ngo bla bla bla. Iyo umuvugishije ako kanya kenshi uvuga ibintu bibi uzaregreta rimwe na rimwe iyo uhise urukundo ururangiza ugakenera kuba wamubwira ngo umwongere mu rusubu kure bitagikunda niyo mpamvu biba byiza kubanza gufata umwanya wawe. Ese ni amasaha atatu ukeneye ni umunsi wose ni iminsi ibiri ni icyumweru ukeneye kugira ngo ubanze utekereze cyane ariko still ntiwakagombye kurenza iminsi itatu burya nubwo n'icyumweru gishyizemo birashoboka ko gishobora kugera ariko icyumweru ni cyinshi ku muntu ukunda wakagombye kumara iminsi ibiri ikose wamaze kuritekerezaho wamaze gutekereza n'icyo warikoraho. Ese ni ikosa riri butume urukundo rurangira cyangwa ni ikosa ushobora kwihanganira? Icyo nakubwira ni kimwe iki kirahita kingarura kuri ibyo bintu nabuze mvuga ngo amakosa atababarirwa mu rukundo ubundi nta makosa atababarirwabaho amakosa yose ashobora kuba ariko byose biterwa n'ubabarira kandi bigaterwa n'ubabarirwa. Ese ubabarirwa arabyemera arabyakira kandi aremera guhinduka kutazasubira rya kosa cyangwa ni wa muntu wabifashe for granted ubifata uko yiboneye kuba yababariwe akumva ko nta kibazo ko amakosa yayasubira cyangwa se nanone kuri wowe kumubabarira uramubabarira bikemera cyangwa uri wa muntu umubabarira warangiza kumubabarira ukazongera ukajya ubimucyurira buri munsi umucyurira icyo gihe nawe ntabwo uba wamubabariye ubukiri ufite igikomere ku mutima kigukomereye cyane. Kubabarira rero ni kubabarira no kwemera kubabarirwa no kwemera kubabarirwa nta kosa na rimwe ritababarirwa ariko byose biterwa n'umutima wa buri muntu. Umwe ashobora kubabarira mugenzi w'ikosa runaka undi we bikaba ari ryo kosa ribaviramo kuba urukundo rwabo rwahagarara. Ibyo ngibyo ni ibintu bishoboka cyane. Shungusho rero asante sana konsore uri kwibaza uti ni he utamubabarira ngira ngo ikibazo cyawe maze kugisubiza ni ukuvuga ngo kutamubabarira biterwa n'uko wowe uri kwiyumva mu mutima bigaterwa n'uko wowe umubona kandi bigaterwa n'ibyo yagukoreye ashobora kuba ari uko abikoze inshuro zirenze imwe ashobora kuba ari uko yabikoze ariko wowe ukabona nta kintu umubwiye ukabona nta kintu umutwaye noneho mu gihe urimo gusesengura imyitwarire ye ukajya wumva ukumva wenda gupfa kuvuga uti ni gute njyewe mpangayitse ni gute nawe atababajwe n'ikintu yakoze ubusesenguzi bwawe wowe ku giti cyawe nuko umutimanama wawe ukubwira nuko uwo muntu musanzwe mubana n'urukundo usanzwe umufitiye revo ruriho nibyo bishobora gutuma umubabarira cyangwa ntumubabarire ariko muri rusange ntabwo ushobora kuvuga ngo ahangaha ntuzamubabarire ngo hariyo uzamubabarire. Ni nayo mpamvu iyo unsanze inbox tugatangira kuganira wenda waje kuri WhatsApp urimo kugisha inama
akenshi ntabwo nkubwira ngo ukora iki cyangwa akora kiriya ahubwo nkubaza ibibazo bitandukanye ibyo bibazo bitandukanye akaba ari byo bigufasha gutekereza nkagupropoza wenda ibyo ushobora kuba wakora ariko nawe ugahitamo icyo ukora ukurikije uko wowe ubyumva n'uko ubishaka kuko ni wowe ubuzi mugenzi wawe rero ntabwo bibaho ko umuntu uzakubwira ngo kora iki azaba kubeshya azaba kubeshya kuko ntabwo ari we ukumenyera icyo gukora ariko ashobora kukugayidinga kwereka ngo ushobora gukora ikintu ikingiki kandi buri kintu cyose kijyana na situation ni ukuvuga ngo buri situation cyangwa se buri case ibifite uko imeze uko ihagaze hanyuma nifuzaga ko umwama WhatsApp yes WhatsApp ndaza kuyibaha hano muri comment ariko wenda reka mpite none yandika hano icyo nababwira nuko nkuko mba nabishyize muri video hasi nuko mbacaka yuko unyandikira kuri WhatsApp kumpamagara akenshi ntabwo mbikunda cyane kubera ko mbafite n'ibindi bintu byinshi byo gukora kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukaba nakoresha ijwi kohereza ijwi nta kibazo kuri WhatsApp kandi nabwo hagati ya saa 12 na saa 2 za nijoro icyo gihe hagati ya saa 12 na saa 2 za nijoro biramfasha kubera ko mba ntakikiri mu kandi kazi hanyuma haba hari ibindi bishobora gusabwa kugira ngo dukomezanye icyo kiganiro cyangwa se ubwo bujyanama tukaba twabivugana njye nawe turi babiri noneho turacyareba amakosa atababarirwa mu rukundo tugeze ku ikosa rya gatandatu not amakosa atababarirwa mu rukundo namaze kukubwira ko amakosa yose ashobora kubabarirwa ariko biterwa na buri muntu ariko hari amakosa yo kwirindwa ikosa rya gatandatu ni ukutiga urabona ni ukutagenda wiga ni ikosa rikomeye cyane kubera ngo uvuge ngo mu rukundo bitwara gutya ngo bigenda gutya ngo nta ukora iki nta ukora kiriya ni kimwe no kurera ni kimwe no kubaho mu buzima hari amashuri atabaho hari amashuri atabaho twigishwa n'ubuzima gusa gutyo muri rusange rimwe na rimwe ukanavuga uti Imana yaduhishe ibanga ifite ukuntu yabikoze bigenda byikora rero no kwiga ni ikintu cy'ingenzi cyane kugenda wiga mu rukundo burya niyo uwo muri kumwe mu rukundo gukoreye ikosa uko uza kubyifatamo uko biza gukemuka n'uko bizakomeza nyuma yaho ni isomo ububonye ese isomo wabonyemo n'uko nyuma yaho urukundo rwaryoshye cyane kurushaho ese isomo wakwiyemo n'uko kumwizera nyuma yaho cyangwa wowe kugira ngo akwizere nyuma yaho byabaye ikibazo gikomeye cyane hanyuma iryo kosa umaze kuribona cyangwa se iryo somo umaze kuryiga warifashe nk'isomo ni ikintu utekereza ko kizakugirira akamaro nyuma mu mubano wanyu muri babiri mu gikomeje cyangwa se mu wundi mubano uzajya kubamo ni byiza rero ni ingenzi cyane kwigira ku bigenda bibaho mu rukundo byaba byiza cyangwa ibibi iyo utabifasheho nk'amasomo nabwo ni ikosa uba urimo gukora noneho hari ikosa rikomeye ikosa rikomeye ni iryo gufata umuntu mukundana ukamufata reka nkoresheje ijambo ry'icyongereza niryo rituma biba byiza taking your partner for granted for granted iri jambo taking somebody for granted ndarikunda cyane mu cyongereza kurusha uko ryumvikana mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo nta gaciro umuha wamufashe mvuge ngo nk'ikimbwe haze reka nkoreshe rya jambo nkunda gukoresha ibyo ngibyo rirakakaye cyane wamufashe nk'agatebo yozivu you taking her or him for granted ntabwo umuha agaciro ubona ugeraho ukabona nk'aho urukundo ni wowe urugize ukagira ngo ni wowe urugize kandi urukundo ni abantu babiri ntabwo ushobora kurugira urumwe ngo bikunde ukagira ngo ni wowe urugize ni njye umuha amamega yo kuri telefone ni njye umuha amayinite yo kwitaba ni njye umuha amagifuti ni njye ukora ibi n'ibi ukagira ngo kuba ubikora wowe ntibikunyura ntibigushimisha ntibikunezeza ufite umuntu bikorera ukunda kandi kubimukorera nabyo bigize pati y'ubuzima bwawe biragufasha birakunezeza biragushimisha so umuntu mukundana ntabwo wakagombye kumufata for granted iyo umufashe for granted utangira kumukorera ibintu bibi bitari byiza utangira kutamuha keya utangira kutamwitaho ntabwo ari ibintu byiza habe nawe ibyo ngibyo ni ibintu uba ugomba kwirinda ni ikosa rikomeye cyane ni umuntu w'agaciro wamushatse wagiye nawe mu rukundo kuko wamukunze nyine waramubonye uramukunda urabyishimira bigira ikintu byashyize muri wowe mu kubaho kwawe
ni byoshya n'icyo y'ubuzima bwawe rero afite agaciro gakomeye cyane niba wumva nta gaciro afite ubwo wakagombye gutandukana nawe urukundo mukaruvamo ugashaka abandi bantu ariko mu gihe cyose mukiri kumwe mu rukundo cyangwa se mwarushinganye mwarageze ku yindi ntera don't take her or him for granted menya ko ari umuntu w'agaciro gakomeye cyane hari ikintu gikomeye kwa tumaze kuvuga abantu bakora amakosa mu rukundo ngiye gukora ngiye kugera ku ikosa rya munani nubwo abantu mu rukundo umuntu ashaka gukosereza hari ikintu gituma mubabarira hari ikintu gituma urukundo rwanyu rukomeza kora ko nta bantu bamarayika babaho ikintu gituma urukundo rwanyu rukomeza nuko wibuka kureba the big picture kureba ngo urukundo muri rusange rwanyu rumeze gute ntarebye akantu kamwe ntarebye ngo akangaka ngo yambeshye ntarebye ngakangaka ngo twagiranye nga appointment ngatinda kuhagera ntarebye akangaka ngo nabonye ngo muri telefone ye ngo message ngo nyisomye ngo ngo ndumirwa ibyo ngibyo byose bivuyeho ibyo ngibyo byose bivuyeho ugomba kureba the bigger picture ese urukundo rwanyu rumeze gute muri rusange kuba mu rukundo biraryoshye cyangwa birabishye biraryoshye biraryoshye kubera yuko hari ibintu murahura mugaseka mukishima iyo uri kumwe nawe wumva stress igabanyutse ubuzima bugakomeza hari ibintu byinshi cyane biryoshye mu rukundo ukuyemo kureba akantu kamwe kamwe iyo rero wibagiwe kureba the big picture urukundo rwanyu muri rusange ugashaka kwita buri gihe kuri buri kantu kamwe kandi muri kamere y'abantu ugasanga buri gihe nutangira kwita kuri buri kantu kamwe kamwe urareba ibibi ibyiza nk'ubyibuka ibyiza uzabyibuka ariko mwamaze gutandukana umutekereza ukenda kurira icyo gihe uburi gukora ikosa ni ikosa rikomeye cyane rero kwibagirwa kureba the big picture kureba urukundo rwose muri rusange Aloyzi ni karibu ngo yari yagoswe nago yari yamenye ko ikiganiro gikomeje kirimo kiragenda kigana ku musozo niba hari ikindi ufite nawe ushaka kuvuga muri comment icyo ubaza cyangwa se icyo utubwira nka experience iyo wabonye kuri wowe cyangwa ku wundi muntu uyishyiremo kuko ikiganiro kiri kugana ku musozo hanyuma hari ikindi kintu mu rukundo kitaryoha kitaba cyiza no gushaka kwerekana gutsinda ibitego you know urukundo mukarugira nka competition mumeze nk'abahanganye mumeze nk'abari kwerekana ngo iki ndagishoboye nge nakoze iki wowe wakoze iki bla bla urukundo it's not a competition urukundo nyine ukundi ni umubano uryoshye aho ngaho navuga ngo uri unconditional nta kintu ushingiyeho nta competition ihari ntabwo bisaba ngo wikore ibi cyangwa biriya ni ukuntu byizana mukaba muri mubana nyine mwumva muryohewe mutitaye ku bindi bintu ibyo ari byo byose it's not a competition iyo rero urukundo murugize competition ugasanga buri umwe ashaka kumva ngo nakoze iki wenyi ko nakoze iki wowe wakoze ikihe icyo gihe biba bibaye ikibazo gikomeye cyane hanyuma ngiye kurangiriza ku kintu kimwe ikintu kimwe nacyo kitoroshye ikosa rya cumi urabona hari ikintu abantu banga cyane kuba gukritikwa cyangwa se kubwira ngo nifuza ko ibi byahinduka kukubwira ngo nifuza ko ibi byahinduka abantu benshi barabyanga urugero niba akubwiye ngo shangazi uyu musatsi ntuzongere kuwushyiraho ntabwo mbikunda mba mbona bitakubera cyangwa se kuba washyiraho makiyaje ntabwo mbikunda urwo ni urugero ntanze ruto ariko hari igihe rushobora kuba ari urugero wenda cyangwa se ari ikindi kintu ukunda gukora mu buzima busanzwe ese ni uburyo wicara ni uburyo uganiriza abantu ni uburyo wifata hehe na hehe simbizi ariko ikintu ugomba kuzirikana ni kimwe ni uko kutakira kritike cyangwa se kutakira icyo umuntu asa naho agusaba guhindura ni amakosa ni amakosa ntabwo mvuze ngo hinduka ntabwo mvuze ngo reka kuba wowe ariko hari utuntu duto duto dusa naho turi kritike cyangwa se kritike zubaka za zindi zivuga ngo aka kantu karanjena kandi ugasanga ni akantu katagize icyo gatwaye kukareka
cyangwa se nakantu ukora mu bantu numva isoni ziranyishe nkabura aho ndigitira kandi ugasanga nakantu bita utaba nanirwa kureka rero ikintu uba ugomba kuzirikana ni kimwe nuko uyu muntu imbaraga nawe akoresha kugira ngo aguhe kritike imbaraga akoresha kugira ngo akubwire ati iki kintu kiranje na mana yanjye iki kintu wakiretse ni nyinshi cyane ni nyinshi burya bisaba imbaraga nyinshi hari abantu benshi babinanirwa hari abantu batabikora reka tujye mu rukundo noneho nari mvuze ibintu bisa naho biri general reka tuvuge yuko akubwira ati ukuntu rero nsoma ndumva hari akantu wahindura ese wareka kujya umama canwe urugoma ukamuha amacandwe cyangwa se ukunda kuba muri kumwe muri guseka ugafata wenda nk'icyo kunywa ugashyira mu kanwa ukamuha mu rwego rwo kumusoma nyine ukamusoma ugahita umusomesha n'akanwa cyangwa se ukaba wafata nk'ikintu ukagishyira mu kanwa nka kwa kundi ababyeyi bareraga abana nawe ugahita ukimutamika ukoresheje akanwa kawe ariko we bikaba bimujena akazakusanya imbaraga ze zose hanyuma akakubwira ati ariko nta kuntu utazongera kuntamikisha umunwa nta kuntu utazongera kunywesha n'umunwa a cyangwa se akakubwira ati se nta kuntu iyo turi gusomana wareka gushyira mu rurimi urwo ni urugero izo ni ingero ntanze bishobora kugenda bikagera n'ahandi kure umuntu agakusanya imbaraga ze zose kugira ngo akubwire akantu yumva yifuza ko wahindura akamujena mu bintu mukorana mu rukundo wowe ugahita usara ugahita usara ni gute ibi ngibi ko mbere wabikundaga kutari warigeze ubyanga ko twabikoraga nkabona urishimye none se niba mwarabikoraga wenda mwabikoze rimwe cyangwa kabiri akumva nta kibazo ariko bikomeje kuba kenshi yumva ni ibintu birambiranye ndetse niba bimurambiye urashaka ko akomeza gukora ibintu bimurambiye akora kamera nk'ushaka kuruka kandi package yawe indi yose isigaye ayikunda ari ako kantu konyine wahindura ubundi bintu bikabira bigahita byongera bikaba perfect ako kantu ugahinduye cyangwa se ugakuyemo mu byo umukorera kubera ko kamujena byagutwara iki kuki ushaka kugatsimbararaho kandi ari akantu katagize icyo kavuze kubera iki iryo rero riba ari ikosa rikomeye dore ni ukuvuga ngo ugira amahirwe mu rukundo abona umuntu umubwira ngo ikintu kigenda reka ngaruke ku bashakanye abashakanye twakunze kuvuga kenshi aho usanga nk'umugore akunda kubeshya ngo nagejeje ibyishimo ahantu hakomeye ndishima nta kibazo ariko ugasanga arabeshya ariko rimwe agakusanya imbaraga ze zose akakubwira ati burya rero nta hantu byungereza icyo waba ushatse kukubwira ni kukubwira ngo nta kuntu twashakisha izindi positions twazajya dukora ngo numve ko nanjye hagira ahantu ngererwa nta kuntu twashakisha ikindi kintu twakora kugira ngo nanjye njye ngira ukuntu mbyumva neza noneho kugira ngo uhite ubyumva gutyo wishimire yuko unabimenye ko nabikubwiye ugahita utangira kumva kera ko byakuryoheraga ubwo ngubwo wabonanye n'undi muntu ni gute wamenye iryo tandukaniro ni gute wamenye ko hari ikindi kintu ushaka kirenzeho no wisara yarabizi yarabyumvaga ariko izo kuraje kuzikusanya ngo aze abikubwire byari bitarahakunda rero don't be defensive umuntu yakusanyije imbaraga ze zose akubwira akantu kamwe katagenda mu bintu byose byinshi bindi byiza bigenda karamutse gahindutse cyangwa mwembi mukaganiraho mukakabonera umuti byaba byiza cyane byaba perfect ariko kugira ngo uhite ufata iyo opportunity mushakire hamwe umuti urambye cyangwa se ikintu cyatuma bikomeza kuryoha cyane ugahita utangira gusara wisara it's normal ni ibisanzwe ahubwo wagakwiye kumushimira cyane hanyuma mukabiganiraho mukagira ukuntu mubigenza kuko kubihindura birashoboka hanyuma ikiganiro kigeze ku musozo iryo ngiryo ryari ikosa rya cumi rikorwa mu rukundo cyangwa se ugomba kwirinda no gukora ariko nkwibutsa yuko muri rusange nta makosa ataba abarirwa abaho nk'uko nari nabivuze hariya muri videwo muri titire nta makosa ataba abarirwa abaho amakosa yose ashobora kuba abarirwa bitewe n'ubabarira n'ubabarirwa n'urukundo rwanyu revo rugeze kuyiherewe hanyuma ku cyumweru uracyatuganiriza se saa munani oya Aloyizi ku cyumweru ntabwo nyibaganiriza saa munani nagarutse ku wa gatandatu nasanze ku cyumweru hari igihe akenshi mba nagiye gusura abantu batandukanye nubwo muri kovide tutagisurana
ariko kwa gatandatu niho nabonye hanyorohera kurushaho ariko mbitangaza muri community hariya nka postinga nkabivuga ngo tuzaganira ejo ubwo mba namaze kwitekerezaho cyane nkabanza nkumva gahunda imbereye ni iyihe ntari ntafite izindi gahunda za famiye z'umuryango zindebo ese urukundo rugira imyaka runaka Justine urukundo nta myaka rugira vraiment urukundo ruganaho rushaka you know ruganaho rushaka umuntu aza kugira ngo ndi mu rukundo n'umuntu turuta mu myaka 10-20 umuntu aza kugira ngo mu rukundo rwacu mu koga niwe mukuru umusore niwe muto umusore niwe muto umukobwa niwe nako umusore niwe mukuru umukobwa niwe muto byose biba urukundo ruganaho rushaka gusa gutwarwa n'urukundo gusa ntabwo ari byiza nanone cyane cyane iyo mushaka gukora commitment y'igihe kirekire burya mwakagombye guhita mutekereza ku bindi byinshi iyo muje mumbwira ngo umukobwa aruta umuhungu w'imyaka nka 15 njyewe bintera impungenge biologiquement kubera ko mpita ntekereza ngo igihe uyu mukobwa azaba ageze muri menopause wa muhungu ageze igihe cyo gushaka gukora imibonano ese uzamwemerera yuko ajya aca ku ruhande akajya kurangiza ibyishimo bye n'abandi bakiri bato njye mpita njya mu bindi bintu byinshi nakubaza nkabanza ngo look at this think about this and this niba wumva ntacyo bigutwaye then urukundo rukomezemo ariko urukomezemo utari mu ndoto gusa z'ibintu byiza ahubwo unatekereza ngo risks ni izi ngizi kandi I'm ready to take these risks iyo rero ubizi neza uzi ibyo wishoramo it's okay it's fine you can love urukundo ruraryoha my dear aturugero wenda nk'umukobwa afite imyaka 27 imyaka 27 umukobwa umusore akagira 48 ni myinshi ariko this is better Justine this is better aho kugira ngo umukobwa aba ari ufite 48 umusore afite 27 umusore yaba afite 48 umukobwa afite 27 this is better kubera ko umugabo aba active mu kijyanye n'akabariro igihe kirekire mujye mumbabarira hari abantu bajye bavuga ngo kukigura igihe wibanda ku kabariro ngo kuki ukagarukaho cyane ariko akabariro niko kagize urugo urugo rugashingiyeho urugo rushingiye ku bintu byinshi cyane ariko akabariro mbere na mbere ni naho Imana yakaremeye ni naho yagahereye umugisha niho gakorerwa mu buryo bwemewe haba ku bantu no ku Mana you know nta kwihishahisha kurimo rero niyo mpamvu nkagarukaho cyane si nkagarukaho ngo mwigize nkana rero kubera ko umugabo afite ubwo bushobozi bwo kuguma ari active ku bijyanye no gukora no gutera akabariro igihe kinini imyaka 60 ikaba yageraho rwose agifite imbaraga kibikora neza nta kibazo icyo gihe uyu mukobwa w'imyaka 27 n'umugabo w'imyaka 48 it's fine it's okay ahantu ushobora kuvuga wenda no kuvuga ngo yageze mu myaka 90 kandi aho ngaho kuba yagira mu myaka 90 gifite umugore ukanyakanya uri kumwitaho ni ibintu byiza ntacyo bitwaye so ntacyo bitwaye njye byantera impungenge gatoya biramutse byicuritse umukobwa ariwe ufite 48 ariko still icyo gihe izo mpungenge nanjye nkazikubwira zose hanyuma ukavuga uti izo mpungenge ndi ready kuzifata nta kibazo Jean Claude ati subirayo bakurebere batumye na covid Jean Claude birashoboka ko baba baratumye nabi ariko wumve ngo maze kwipimisha inshuro nk'8 so nge ntabwo ntinya kumenya ko nyirwaye ndabizi ko bitera ubwoba ujya kwipimisha wumva wenda gupfa kuvuga uti nibambwira ko ariyo noneho ariko for me it's better kumenya ko mfite covid kurusha kuba naba nyifite ntazi ko nyifite at least nkazajya namenya ngo ndi mu bantu bayikize you know ndamutse ngirize umugisha wo kwirwara nkayikira cyane cyane ko hari abandi hitana benshi ubwo rero ntabwo rwose byaba ari bibi ikindi kandi kubimenya mbere yuko uyirwaye it's better kubera yuko nabyo bituma umenya uko wiyitaho n'uko abaganga bakwitaho kugira ngo ubashe gukira ntiguhitane iyi ngiyi nshyashya yadutseyo ngo iteye ubwoba ngo iravuze ubuhuha no kwicana ni mu gihe gitoya cyane Oliva tu umuntu ugukunda nkuvunika iyo urimo kuvunika biba atari sawa nibyo rwose umuntu yagukunda urukundo rwanyu rumeze neza ntabwo habaho kuvunika iyo harimo kuvunika biba ari ikibazo
biba ari ikibazo kuvunika amayidiya ni hahandi navugaga ku ikosa rya mbere ngo urukundo rugusaba kuvunika wakakombye kwitegura kutarubamo igihe kinini kuba warushyiraho akadomo nabyo ni ingenzi reka mbashimire cyane mwese twabonye muri video yo muri aka kanya hanyuma munyemerere nyigeze ku musozo mbibutsa yuko ushaka kunyandikira kuri WhatsApp namaze kubaha numero nayishyizemo hariya muri comment ushobora scrolling down ukayibona kandi nifuza ko unyandikira hagati ya saa 12 z'umugoroba na saa 2 z'ijoro kunyandikira cyangwa kumbwira n'ijwi nta kibazo bintwaye cyangwa se nanone ukanyandikira email kuri ntirenganya kuri yahoo@fr nayo bise nongera nyishyira hariya muri comment kugira ngo muze kuyibona mutibeshye ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha ubwo tuzasubira kwa gatandatu utaha live ariko n'ubundi iminsi nk'ibiri imbere nzongera mbabaze mumbwire ngo ikiganiro mwifuza ko turi bukore ni ikihe murakoze cyane naho utaha mukomeze kugira ibihe byiza mukomeze kwirinda covid nyabona umva social distancing kwambara mask neza ahantu hose twirinde gutumira abantu mu ngo nyabona gusura abantu nyine uragira ukavuga uti nta basura bizageza ryari ukagira ukavuga uti se nsura umwe cyangwa babiri ariko dukomeze tujyeze kwindagungura ngo amadirishya n'ibintu byiza igihe ufite nk'umushyitsi umwe cyangwa babiri muri salo mukicara mutandukanye mukambara mask mugafungura amadirishya umva ntabwo byoroshye murakoze cyane ibihe byiza.